Imana irambwira ngo genda ubwira abantu banjye, abumva bazumve, abatazumva bazarorere. Genda ubwira ubwoko bwanjye bwiyeze, bwitunganye, kuko ku munsi batazi ngiye gutungurana, ngiye kumanuka. Imana irambwira ngo bwoko bw'Imana, aho uri hose wiyeze, waba uri mu gihugu cyo mu Rwanda, waba uri mu Burundi, waba uri muri Uganda, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Kenya, waba uri hanze y'igihugu, yaba mu bihugu by'Uburayi, Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo mwiyeze, kubera ko igiye gutungurana. Kuko naje kubona mbona muri ibi bihugu bya Afurika, cyangwa se wenda hari reka mpere muri iki gihugu cy'u Rwanda, Imana yaje inyereka muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo hano imbere ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubaremerera. Naje ngiye kubona mbona abantu benshi baratangaye, ngiye kubona mbona haba muri iki gihugu, yaba mu bihugu byo hanze, ngiye kubona mbona ahantu Uwiteka Imana, ukuboko k'Uwiteka Imana kwagiye kuremerera abantu. Imana nkajya mbona ku mbuga nkoranyambaga hari gugaragara ibintu by'amafoto runaka byagiye biba bikomeye cyane, mbona ibintu bigendanye n'ibintu bikomeye cyane. Ndavuga nti mbese Mana, biriya bintu ni ibiki? Imana irambwira ngo nabwiye abantu ngo bihane ibyaha, banga kwihana, ahubwo bagendera mu byo bibwira. Ariko hano imbere gatoya igiye kubishyira imbere y'amaso yanyu, muzabireba, ndetse n'abahisi n'abagenzi nabo bazamenya yuko mwagomeye Uwiteka Imana. Yagushyiriyeho urugabano utabasha kurenga, ariko hano imbere ugiye guhura n'ukuboko kw'Imana. Mu by'ukuri Imana yera yo mu ijuru iguhe kwezwa. Niba uri kwitegereza ukabona kuri we byarakunaniye, saba Imana imbaraga, uyisaba Umwuka Wera. Twebwe dutungishijwe n'ijambo ryitwa mbabarira. Umuntu utazi gusaba imbabazi, ni ukuri nawe ubwawe sinzi ahantu uherereye. Saba Imana imbabazi, ikigega cyawe kibemo mbabarira. Imana yarambwiye ngo nimudasenga Imana namwe muzaheruka iby'isi, ubugingo bwanyu muzabubura, kandi muzaririra mu myotsi iri gucumba. Satani azabishima hejuru, kuko nimba mwaragendeye muri rya jambo rivuga ngo iby'isi ni nge wabigabanye mbigabira uwo shaka, ubwo uzaheruka iby'isi, iby'ubugingo ntabyo uzabona. Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo hari abantu bagiye mu bihugu byo hanze, Imana ibahaye umugisha, Imana bayitera umugongo. Bamaze kuyitera umugongo, ngo bamwe muri bo ibyago biri kujya bibageraho, bagashaka kwibutsa Imana, ariko birengagije ko Imana yari yarabahaye isezerano ko bazajya mu bihugu byo hanze kubaremerera, kandi kuzatinda mu bihugu byanyu. Kandi Imana yarambwiye ngo amaganya agiye kuba menshi cyane, yaba muri ibi bihugu bya Afurika, yaba ari muri ibi bihugu by'Uburayi. Imana yarambwiye ngo amaganya agiye kuba menshi cyane, hahandi uzajya urira ukabura uwagutabaza, kuko byinshi cyane Imana yavuganye namwe ariko mwanze kuyumvira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimwihane mushake Imana bigishoboka ko abona. Ahari Imana yazakurengera ku munsi mubi. Uyu munsi guhaye agahenge, ariko ejo nta gahenge izaguha, kubera ko wateye Imana umugongo. Ndi kugira ngo mbabwire cyangwa mbamenyeshe ko none ni neza, ntago muri kuziyobora neza, ahubwo n'icyakagombye kubagirira umumaro cyose muri kugisahura. Imana yarambwiye ngo ifitanye urubanza n'abatambyi bari kuriganya iby'abantu, bari kuriganya bakananirwa kuyobora umukumbi wayo neza, ahubwo bakagirishyira ikintu cyitwa ubutunzi imbere. Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo mwabatambyi mwe, nimutitonda hano imbere mugiye kugirana urubanza n'Uwiteka Imana. Kandi urwo rubanza sinibaza neza ko aho uri hose wamutambyiwe, aho uri hose hano imbere nimba uzaburana n'Imana
aho muri hose turabashuhuje kandi tubifurije umugisha w'Imana. Abadukurikira bari mu Rwanda n'abari mu bindi bihugu mwese, umugisha w'Imana ube kuri mwe. Tuboneyeho kubwira abari mu bibazo ngo mwihangane, kuko icyo namenye nuko Imana ijya idusanga mu bibazo byacu ikaduha kugubwa neza iyo twayinambyeho. Muri byose mbifurije komatana n'Uwiteka, kuko ubutabazi bwose buri ku Uwiteka, Imana yaremye ijuru n'isi. Hano imbere rero dufite umukozi w'Imana, bamwe muramuzi ariko hari abandi batamuzi. Reka rero tumwakire. Ni umugabo, aratwibwira, narangiza kutwibwira turamusengera Imana. Nitumara kumusengera Imana, arakomeza tubwire icyatumye yicara hano kuri kamera. Kozi w'Imana, uraho neza? Turaho, turi gushima Imana, turaho. Yesu nashimwe cyane, turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe cyane. Ariko urakoze kudusuza, ariko hari abatakuzi, ngira ngo ubanze ubibwire bamenye uwo uriwe. Amazina yanjye nitwa Tuyizere Izayi, ku izina ry'umwana ni Papa Bolingo. Ndi umupapa ufite umufasha umwe n'abana 5. Nkunda Imana cyane. Yego, Imana y'amahoro niguha umugisha, ukunda Imana cyane. Reka rero mbere yo kugira ngo twinjire mu bintu byinshi, tugusengera Imana. Ndabizi neza yuko umaze iminsi uri mu gusenga Imana. Ubu ngubu ufite byinshi Imana yaguhaye kugira ngo udusangize. Ariko nk'uko bisanzwe, ibintu byacu byose tubanza twabisengera Imana. Mana yacu, turagushimye mu izina rya Yesu. Urera kandi urakiranuka mu isi no mu ijuru. Ni wowe Mana igira neza, abakwiringira ntibazakorwa n'isoni. Mana, tugufite ntabwo twifuza undi murengezi. Ubereye mwiza abagutegereje bose. Haleluya. Uyu mwanya rero turasenze ku bwa mwene data, turamwingingira cyane kugira ngo ubane nawe, umushyigikire, ushyigikire amavuta washyize muri we, kandi ubutumwa agiye gutambutsa buzagirire benshi umumaro. Abanyabyaha bazakizwe, abaguye bazabyuke, abayembayembye bazakugarukire mu izina rya Yesu. Turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo Nyiringabo Imana nukuri buzaruhura abari barushye, kuko mwami mu butumwa harimo imbaraga ikiza, harimo imbaraga ibohora, harimo imbaraga ihesha amahoro. Haleluya. Ngaho rero mwami Uwiteka Imana, ubane natwe kuva dutangiye kugeza dushoje, tukuragije byose ngo bibuke ushaka ku bwa Yesu umukiza wacu. Amen. Kozi w'Imana, urugi twarukinguye, ni karibu. Amahoro y'Imana abane namwe. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Ni Tuyizere Izayi, wongeye kugaragara imbere yanyu. Mu by'ukuri, mbere ya byose mbanje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Aho uherereye hose ku isi, amahoro y'Imana abane nawe. Nukuri Yesu akomeze agushyigikire kandi arusheho kukongerera imbaraga ndetse n'agakiza kayo. Turi mu bihe bigoye, ibihe abantu turi kubona ko twumva dushaka Imana, ariko uko ushaka Imana si kuri kuyibona mu by'ukuri. Ariko icya mbere cyo ngarutse ahangaha kubwo message Uwiteka Umwami Imana yampaye kubagezaho. Icara tuganire, cyangwa se wumve icyo Umwami Imana ari kugushakaho mu bihe nk'ibi ngibi. Ntago mu by'ukuri njya nkunda kuza ahangaha Imana itabinyemereye. Ntago icyo kintu kijya kikunda kubaho cyane. Muri iyi minsi twasenze Imana ima amakuru
kugira ngo dufatanye uyu murimo dusenga Imana, dufatanyije gusenga Imana mu izina rya Yesu. Ni ijambo, mbere ya byose tugiye gusoma ijambo ry'Imana, turasanga mu gitabo cyo Kuva ibice 19, Kuva ibice 19, turasoma umurongo waho wa 10 n'uwa 11, dusimbuke dusome umurongo waho wa 24 gusa. Kuva ibice byaho 19, umurongo waho wa 10 n'uwa 11, tumanuke hepfo dusome umurongo waho wa 24, twumve icyo Umwami Uwiteka Imana avugana natwe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'aya magambo ukuvuga ngo Imana yiyereka Abisiraheli ku musozi wa Sinayi. Imana yiyereka Abisiraheli ku musozi wa Sinayi. Umurongo w'10 haranditswe ngo Uwiteka abwira Mose ati, jya ku bantu ubeze none n'ejo bamese imyenda yabo, uwa gatatu uzasange biteguye, kuko ku munsi wa Uwiteka azamanukira imbere y'ubwo bwoko bwose ku musozi Sinayi. Turataruka dusome 24. Uwiteka aramubwira ati, genda umanuke maze uzamukane na Aroni, ariko abatambyi n'abantu be gutwaza ngo baze aho Uwiteka ari, kugira ngo atabagwira. Amen. Imana yo mu ijuru itugirire neza kandi iduhe kumva ano magambo neza. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka Imana abwira Mose, aramubwira ngo manuka ujye ku bantu ubeze bihana ibyaha, ku munsi wa gatatu nzasange biteguye. Nisanga biteguye, icyo ngomba gukora ndakizi ndi Uwiteka. Uwiteka Imana abwira Mose, aramubwira ngo genda ubwira abantu bamese imyenda yabo, bihane beze. Kumesa imyenda yabo nuko bagombaga gushaka n'ikintu cyitwa icyaha cyari kiri hagati muri bo kikabavaho, bakihana bakezwa. Imana ibwira Mose, iramubwira ngo manuka ujye ku bantu ubeze, numara kubeza ku munsi wa gatatu nzasange biteguye, kubera ko bashaka, ngiye kubiyereka ko ndi Imana. Ngiye kubiyereka ko ndi Imana. Bajya bavuga ko ndi Imana, ariko bamwe baransuzugura, abandi barampinga, abandi ntibemera ko ndi Imana yabaremye, abandi ntibanyumva n'icyo mvuze si bacyumva. Imana iramubwira ngo genda ujye ku bantu banjye ubabwire bezwe, kuko ku munsi wa gatatu nzabamanukira. Imana nukuri yampaye ano magambo, irambwira ngo ngende mbwira ubwoko bw'Imana, muntu uzi neza ko uri umuntu ugana ijuru, uri umuntu ufite intego yo kujya mu ijuru. Uwiteka Imana arambwira ngo mbabwire ngo mwiyeze cyane, kuko hano imbere ntago byoroshye. Imana yarambwiye ngo mwiyeze cyane, kubera ko Uwiteka Imana agiye kubaremerera, agiye kuremerera abantu muri iyi minsi, agiye gutungurana. Naribajije ndavuga ntese Uwiteka we, ko kenshi na kenshi urimo umbwira ikintu kimwe, ni ukubera iki? Ko mu minsi itambutse narababwiye ati Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo imipaka igiye gufungurwa, ariko igiye gutungurana. Nanone niko byongeye kugaruka. Ubundi Imana irambwira ngo si uko ngenda asubiramo, ariko uwo nasizeho ikimenyetso sinzamurekura. Imana irambwira ngo genda ubwira abantu banjye, abumva bazumve, abatazumva bazarorere. Genda ubwira ubwoko bwanjye bwiyeze, bwitunganye, kuko ku munsi batazi ngiye gutungurana, ngiye kumanuka. Imana irambwira ngo bwoko bw'Imana, aho uri hose wiyeze,
waba uri mu gihugu cyo mu Rwanda, waba uri mu Burundi, waba uri muri Uganda, waba uri muri Tanzania, waba uri muri Kenya, waba uri hanze y'igihugu, yaba mu bihugu by'Uburayi, Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo mwiyeze kubera ko igiye gutungurana. Kuko naje kubona mbona muri ibi bihugu bya Afurika cyangwa se wenda hari reka mere muri iki gihugu cy'u Rwanda, Imana yaje inyereka muri iki gihugu cy'u Rwanda abantu bari biringiye amahoro, ngiye kubona mbona baratunguwe. Imana irambwira ngo mbabwire ngo yabahaye umwanya wo kwiyeza ariko mwarinangiriye. Mugaragara yuko muri abantu bafite ubumenyi n'ubuhanga, mwanga kumvira Imana, abandi Imana yabagiriye neza, ntago mucirukanka ariko muribagiwe. Imana yarambwiye ngo iratunguranye kandi yarambwiye ngo mbabwire ngo ukuboko k'Uwiteka Imana kurabaremereye. Ukuboko k'Uwiteka Imana kurabaremereye. Ntago umudamu yemera ko ari umudamu cyangwa ngo aharanire iby'ubukristo bwe. Ntago umugabo akemera ko ari umugabo ngo yemere iby'ubukristo bwe, ahubwo ashaka kugaragara neza ko ari umunyacyubahiro imbere y'abantu, imbere y'abamubona, agaragare ko ari mwiza imbere mu mubiri, bigaragare neza ko ari umukozi w'Imana, agaragare ko yambaye neza, agaragare ko afite ubukaka, agaragare ko afite ubunararibonye, agaragare ko ari umunyabwenge. Ariko Imana icyo yitegereza ni mu mutima. Imana yarambwiye ngo muri kugaragaza ishusho y'inyuma, ariko imbere ntago mumeze nk'ingurube zigaragara ko zitajya imyanda ariko zijya imyanda. Imana irambwira ngo mbabwire ngo ese kuki mugaragara imbere inyuma ku mubiri, ku mutima mo imbere ntimugaragare neza? Ni iki cyabahinduye? Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo igiye kwiyizira, yemwe bakozi b'Imana mwumva ko musenga Imana ariko mukagaragara inyuma, imbere nta gakiza karimo. Imana yarambwiye ngo ukuboko kwayo kugiye kubaremerera, kandi muri iyi minsi iri hano imbere ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubaremerera. Ngo nk'uko Abisiraheli bari barapinze Mose bakavuga ngo mbese iyo Mana ni we wenyine ivugisha, ati natwe izazi twibwirire. Hari abantu benshi bajya bavuga ngo ese bariya abantu koko nibo bonyine Imana ijya ivugisha? Mu by'ukuri si twe twenyine, n'abandi irabavugisha kandi nawe Imana irakuvugisha, ahubwo ikibazo ni uko utamenya igihe wagenderewemo n'Imana. Ariko Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo hano imbere ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubaremerera. Naje kubona, ngiye kubona mbona abantu benshi baratangaye, ngiye kubona mbona haba muri iki gihugu yaba mu bihugu byo hanze, ngiye kubona mbona ahantu Uwiteka Imana, ukuboko k'Uwiteka Imana kwagiye kuremerera abantu. Imana nkajya mbona ku mbuga nkoranyambaga hari gugaragara ibintu by'amafoto runaka byagiye biba bikomeye cyane, mbona ibintu bigendanye n'ibintu bikomeye cyane. Ndavuga nti mbese Mana biriya bintu ni ibiki? Imana irambwira ngo nabwiye abantu ngo bihane ibyaha, banga kwihana ahubwo bagendera mu byo bibwira. Ni nayo mpamvu ibintu ngiye gukora ku isi yose bizagaragara ku mbuga nkoranyambaga, ndetse hari n'ibihugu bizajya byanga gutangaza ibyabereye muri icyo gihugu. Imana irambwira ngo ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kuremerera abantu. Kandi ntago wamenya uku kuboko k'Uwiteka Imana kuzaza. Gushobora kuza ari mu cyorezo, gushobora kuza ari mu ntambara, gushobora kuza ari mu nzara, gushobora kuza ari mu buryo bw'Imana butandukanye. Ariko Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo uwezwa niyezwe, uwandura nakomeze yandure, kuko ukuboko k'Uwiteka kuremereye abantu. Imana irambwira ngo ni nako yabwiye Mose, iramubwira ngo jya ku bantu bawe ubeze,
kuko nzamanuka uwo nzasanga atarejejwe, uwo tuzabonana, kandi ngiye kumushyiriraho urugabano rwe. Imana ibwira Mose iramubwira ngo kuri uwo musozi uhashyira urugabano, ngo ntihazagire uzarenga uwo musozi. Imana igiye gushyiraho urugabano, wa wundi wejejwe azabona urugabano rwe, utarejejwe nawe ntazabona urugabano rwe. Abantu batarimo bezwa hano imbere mugiye gushaka uburyo kimusenga Imana bitagishoboka, urugi rwakinzwe. Haranira kweza ubugingo bwawe, haranira kwezwa. Buriya iyo tuvuze ibintu byo kwihana ibyaha, muravuga ngo iki, ngo bari abantu barabeshya, ngo oya. Ejo bundi narababwiye, cyangwa se njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo nimpfa nashakanye n'umudamu wanjye, twabyaranye abana, nzapfa, nimpfa bazanshyingura njyenyine, nawe nagenda bazamushyingura ukwe, n'abana nabo nibagenda bazagenda ukwabo. Ariko icyitonderwa gihari, ubugingo bwanjye nibwo nge mparanira kugira ngo buzabone iki? Ubugingo buhoraho, buzabona Imana. Ushobora kuba uri umukobwa, ushobora kuba uri umugabo, ushobora kuba uri umudamu, ariko haranira kugira ngo ubugingo bwawe buzabona Imana, mu izina ry'umwami wacu Yesu. Mu by'ukuri rero, ku murongo waho wa mirongo, Imana itugirire neza, wa mirongo ine, ku murongo waho 24, niho hari ijambo riri kutubwira ngo Uwiteka Imana abwira Mose ngo, aramubwira ati genda umanuke maze uzamukane Aroni, ariko abatambyi n'abantu be gutwaza ngo bazamuke aha, kuko Uwiteka ari kugira ngo atabagwira. Imana ibwira Mose iramubwira ngo genda urebe Aroni aba ari we muzamukana, ariko abatambyi n'abantu bere gutwaza ngo bazamuke kuri uyu musozi kugira ngo ntaza kubagwira. Kuki Imana yaretse abatambyi ikazamura Aroni? Aroni niwe wari ufite ububasha bukomeye gusumbya abatambyi. Abatambyi bahawe ububasha n'ubushobozi bwo gusengera abantu, bwo gushyingira, ikabaha ububasha bwo gutanga igaburo. Kuki Imana yabajogoye ikabasiga? Nukuri mugaragara neza ko mwabatambyi mwe, mugaragara Imana hari abatambyi irimo ibitegereza ikababona nk'abantu bari aho ngaho. Tugasanga abatambyi bari kugaragarira mu makote, mu mashati meza, ariko mo imbere nta gakiza kababonekamo. Ugasanga abantu ngo bambaye amakanzu, mukagaragara neza, ariko imbere nta gakiza kabarebamo. Ntago Imana iri kubitegereza ngo ibabonemo agakiza. Imana ibwira Uwiteka, Imana ibwira Mose iramubwira ngo manuka ku bantu uzamure Aroni wenyine. Ije kuzamura niba uri birimo neza, ukaba Imana igiye kugutoranya nka Aroni, ni wowe Imana izazamura. Niba Imana iri kukureba ikakwishimira, ni wowe Imana izazamura. Reka bariya bari kugaragara mu makote, reka bariya bari kugaragara mu makositime, kuko hano imbere Uwiteka Imana agiye kuremerera abantu, agiye kugwira abantu. Ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye gusandaza ahantu. Kandi mwibuke neza, Imana yabwiye abantu, irababwira ngo nimutihana nzabarimbura, n'imibiri yanyu nayo nzayirimbura. Buriya muzasome Bibiliya, umuntu ngo yagiye kuraguza, abwira umuntu, aramubwira ngo genda umbarize, ngo abapfumu yari yarabaciye mu gihugu, ngo amaze kubaca mu gihugu, ngo nuko aragenda baza umupfumu, aramubwira ngo mbese bizagenda bite? Undi aramubwira ngo uriya mwana wawe ngo niwe uzaba umwami, ngo ariko ugenda ubwira umugabo wawe ngo wowe uzagwa ku gasozi, ngo uzaribwa n'imbwa, ngo yewe nta n'uzagushyingura.
mbabwiza ukuri yuko nimudasenga Imana mugende mu kuri kw'Imana, ndababwira ngo hari n'igihe nawe ubwawe uzabura ugushyingura, kubera ko wanze kumvira Uwiteka Imana, ugatera Imana umugongo. Ukuboko k'Uwiteka Imana kuzakuremerera, kandi usibye n'ubugingo n'umubiri wawe, Imana izawubabaza, kandi nawe ubwawe ushobora kuzaribwa n'imbwa. Nk'uko Imana yabwiye uriya muntu ngo uzagwa ku gasozi n'imbwa zizakurya. Imana itugirire neza. Bakozi b'Imana, bantu mukunda Amakuru y'Ijuru TV, bantu dusangiye urugendo rugana mu ijuru, Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo abantu bakunze gukora ibyaha murabikora, Imana ikabihorera, mukibwira yuko muhwanye nayo, ariko hano imbere gatoya igiye kubishyira imbere y'amaso yanyu, muzabireba, ndetse n'abahisi n'abagenzi nabo bazamenya yuko mwagomeye Uwiteka Imana. Yagushyiriyeho urugabano utabasha kurenga, ariko hano imbere ugiye guhura n'ukuboko kw'Imana. Mu by'ukuri Imana yera yo mu ijuru iguhe kwezwa. Niba uri kwitegereza ukabona kuri we byarakunaniye, saba Imana imbaraga, uyisaba Umwuka Wera. Twebwe dutungishijwe n'ijambo ryitwa mbabarira. Umuntu utazi gusaba imbabazi, ni ukuri nawe ubwawe sinzi ahantu uherereye. Saba Imana imbabazi, ikigega cyawe kibemo mbabarira, igikombe cyawe kibemo mbabarira. Mu gusenga kwawe imbabazi zijyemo imbere. Ufatiye imbabarira uyifate nk'uko wafata kunywa amazi, cyangwa nk'uko wabigira intego byo kurya. Nawe ubwira Imana ati Mana mbabarira, kuko hano imbere Imana nisanga utarejejwe neza, ukuboko k'Uwiteka Imana kuzakugwira. Kandi mu by'ukuri uharanire kwezwa, nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Uwiteka Imana abwira Mose ngo jya ku bantu bawe nge ubeze kuko nzabamanukira. Ngira ngo mbabwire ngo Imana ni ukuri igiye kumanukira abantu, kandi mu buryo butunguranye. Mu by'ukuri mbabwire ngo abantu bari mu bihugu byo mu Burayi, naje kubona mbona muri ibi bihugu bikomeye biri hanze, mbona ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubasangayo. Imana irambwira ngo hari abantu Imana yohereje mu bihugu byo hanze, ariko batera Imana umugongo, babona ubutunzi, Imana ibaha umugisha, muratunga, murahirwa, muratunganirwa, ariko ni bande ba mbere bateye Imana umugongo? Ni mwebwe. Imana yarambwiye ngo nimudasenga Imana namwe muzaheruka iby'isi, ubugingo bwanyu muzabubura, kandi muzaririra mu myotsi iri gucumba. Satani azabishima hejuru, kuko nimba mwaragendeye muri rya jambo rivuga ngo iby'isi ninjye wabigabanye mbigabira uwo shaka, ubwo uzaheruka iby'isi, iby'ubugingo ntabyo uzabona. Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo hari abantu bagiye mu bihugu byo hanze, Imana ibahaye umugisha, Imana bayitera umugongo. Bamaze kuyitera umugongo, ngo bamwe muri bo ibyago biri kujya bibageraho, bagashaka kwibutsa Imana, ariko birengagije ko Imana yari yarabahaye isezerano ko bazajya mu bihugu byo hanze. Bagezeyo bayitera umugongo, none bari kuyitabaza bitagishoboka. Ngo mbese itangiye kubatera iteka, kuki mwayiteye umugongo, mwabona ibibazo bibasatiriye mugatangira kuyitera umugongo? Imana yarambwiye ngo nimugarukire aho ngaho, mugarukire Uwiteka Imana bigishoboka ko akibonwa, kubera ko nubwo bimeze gutyo hari n'ibindi bintu bigiye kuza. Kuko Data wa twese wo mu ijuru yarambwiye ngo nimbabwire abantu bari mu bihugu byo mu Burayi, nimbabwire ngo musenge Imana cyane, muharanire kwezwa, kuko bamwe muri mwebwe cyangwa se amahanga agiye kongera apfukame, kuko ibyorezo namwe bigiye kubamanukira. Ibyorezo namwe bigiye kubamanukira, kuko Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo muri ibi bihugu by'Uburayi abantu benshi bagiye kubura abana babo, abantu benshi bagiye kubura abagabo babo,
abantu benshi bagiye kubura abafasha babo, kuko ibyorezo n'ibindi bintu bitandukanye bigiye kumanukira amahanga. Ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubaremerera kandi kuzatinda mu bihugu byanyu. Kandi Imana yarambwiye ngo amaganya agiye kuba menshi cyane, yaba muri ibi bihugu bya Afurika, yaba ari muri ibi bihugu by'Uburayi. Imana yarambwiye ngo amaganya agiye kuba menshi cyane, hahandi uzajya urira ukabura uwagutabaza, kuko byinshi cyane Imana yavuganye namwe ariko mwanze kuyumvira. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimwihane mushake Imana bigishoboka ko abonwa. Ahari Imana yazakurengera ku munsi mubi. Uyu munsi guhaye agahenge, ariko ejo nta gahenge izaguha, kubera ko wateye Imana iki umugongo. Ndi kugira ngo mbabwire cyangwa mbamenyeshe ko none ni none, ejo n'ejo, ejo bundi n'ejo bundi, nawe utazavuga ngo iyo menya igasimburwa na sinamenye. Iyo menya igasimburwa na sinamenye. Iyo menya habayeho kutamenya kwegera Imana, kubera ko wari uri mu gihe cy'umudendezo. Sinamenye, iyo sinamenye kwegera Imana cyangwa ngo neze ubugingo bwanjye, mu by'ukuri iyo nza kubimenya ntago mba narihanye iyo nza kubimenya. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Uwiteka Imana abwira Mose, aramubwira ngo jya ku bantu banjye ubeze. Imana yarambwiye ngo mwa babyeyi mwe mutoza abana banyu kwihana no kwezwa, kubera ko hazatambuka intwarane. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Mu by'ukuri muri iyi minsi hari ikintu cyabayeho. Hari umugabo umwe Imana yari yarahaye ubutunzi, yari yaramusezeranyije, iramubwira ngo, yaramuhaye isezerano, iramubwira ngo nzaguha umugisha, nzaguha ubutunzi, nzaguha amasambu, nzaguha imikumbi, nzakubakira, nzakugirira neza. Ikintu cyantangaje, wa muntu Imana yamusoreje amasezerano, buriya Imana ntago ijya ibeshya. Imana ntago ijya ibeshya, isezerano yaguhaye izariguha. Imana imusoreza amasezerano, arangije abona ubutunzi, arakora, arahirwa. Mu gihe cye cyo gusoza urugendo, ajya kwishayisha mu byaha. Ninde muntu wagiye mu bagore? Ni wa mugabo. Ninde muntu washatse abantu bafite amasura meza? Ni wa mugabo. Ninde muntu utari kunyurwa? Ni wa mugabo. Ariko iherezo rye rigeze, wa muntu aza kurwara uburwayi. Amaze kurwara uburwayi, aravuga ati yewe ndi kubona igihe cyanjye kigeze. Ajya kwa muganga, biranga. Kwa muganga uburwayi barabunanirwa, barangije bamwohereza mu rugo. Nuko arahamagaza ati muze mufashe gusenga Imana, kugira ngo Imana irebe ko yankiza ubu burwayi. Bakozi b'Imana, bavuga butumwa muri hirya no hino, reka mbabwire, nujya ujya gusengera umuntu, uzajya umanza ubaza Imana ati mbese uriya muntu ngiye gusengera koko mwami, ni wowe wateje kiriya kibazo cyangwa se ntago ari wowe? Yahamagaje gurupe, rangije arababwira ati muzaze kuwusengera. Rero abantu bawe bumvishije ko bagiye gusengera mu rugo rw'abakire, nabo baragenda bafite confidence iti Imana irabana natwe. Hari umuhungu umwe twasenganaga, wari uri mu mwuka w'Imana, turimo dusenga, kuko icyo gihe baravuze ati tugiye gusenga ari gurupe. Nkaho twagiye turimo tuvuga ati tugende, Imana ibwira umuntu umwe twari turi kumwe, Imana iramubwira ngo mva nkubwire, uraza kujya hariya araza kwandura ibibembe by'uriya mugabo. Uriya mugabo naramubwiye ngo yihane, yanga kwihana. Yasenye ingo z'abandi, yakoze ibyangwa n'amaso yanjye, umutima we narawuzinutswe. None umubiri we ndi kuwukubita, kandi naretse n'ubugingo bwe. Ngiye kumuhana. Umuntu wese uri buze kujyayo ngo ajye kumusengera, ibibembe bye ari buze kubyandura, kandi azarinda bisaza nabigeza mu zabukuru.
nta kindi twakoze, urugendo twahise turusubika. Hashiye igihe gitoya wa muntu ava mu mubiri. Mu by'ukuri umubiri we wari nkubwire ngo umubiri we mvuze ngo yari yashaje, umubiri we waratonyaguritse, Imana iri kumuhana hejuru y'ibyaha yari yarakoze. Ni ukuri umubiri w'uwo muntu yarinze ava mu mubiri, cyangwa se umubiri we waciye yaramaze kubabazwa cyane. Mu by'ukuri Imana iragukubita, igakubita umubiri wawe, yarangiza igakubita n'ubugingo. Imana yari yaramwinginze ngo niyihane, yanga kwihana. Amaze kwanga kwihana, Imana iramubabaza, yewe imwima n'umwanya wo kwihana. Kubera iki? Yababaje Imana cyane. Buriya Imana nubwo ari inyembabazi, mu by'ukuri ijambo ry'Imana riratubwira ngo urabikora nka kwihorera, ukibwira ko meze nkawe cyangwa mpanyije nawe, ariko nzabishyira imbere y'amaso yawe, ndetse umuhisi n'umugenzi wese azakureba ko ari njye Uwiteka Imana wakwanitse. Mu by'ukuri abaririmbyi bo ku nkombo nibo baririmbye ngo iyo Uwiteka Imana yakwanitse nta wakwanura, n'iyo Imana yakwanuye nta wabasha kukwanika. Ndi kugira ngo mbabwire ngo ukuboko k'Uwiteka Imana muri iki gihe tugiye kugeramo, urebe neza ko ukuboko k'Uwiteka Imana kutazagira ute, kutazakuremerera. Kandi hano imbere gatoya urimo witegereza ukabona ko ibishyimbo biri kuboneka, ibirayi biri kuboneka, akanyama kari kuboneka, amakaroni kari kuboneka, ariko hano imbere ndi kugira ngo nkubwire ngo nawe ubwawe hari igihe bazajya babigutamika nutihana ngo urekure uzi nuko iby'isi bitagira nyirabyo. Ni ukuri ushake ubugingo buhoraho, hahandi Yesu yagiye kudutegurira, hahandi Imana ihora yifuriza abakiranutsi bayo kuzabiteka. Ndi kugira ngo nkubwire ngo nudasenga Imana, ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kukuremerera. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Imana yatoranyije mu batambyi ikavuga ngo ntihagire umutambyi uzamuka uyu musozi, ahubwo ubwire Yosuwa, ubwire Aroni aba ari we muzamukana uyu musozi. Imana igiye kugera mu batambyi ikoremo akazi, kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo nuhagaze nawe yirinde atagwa. Bakozi b'Imana, mwabatambyi mwe, mwabavuga butumwa mwe, Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo Imana yabahaye umwanya wo kuyobora umukumbi wayo, ariko ntago mwabikoze nk'inshingano. Imana yarambwiye ngo icyambere mwasize imbere ni ikintu cyitwa amaturo, ni ikintu cyitwa ubutunzi, ni ikintu cyitwa amafaranga, niyo mwasize imbere. Imana yabahaye umukumbi kugira ngo murokore intama z'Uwiteka. Yesu, ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu yararagiye umukumbi w'intama ngo imwe iragenda irazimira, areka za zindi 99 ajya kuzana ya yindi imwe yari yarazimiye. Imana yabarababwiye ngo muyobore intama zayo neza, noneho kugira ngo muziyobore neza, ntago muri kuziyobora neza, ahubwo n'icyakagombye kubagirira umumaro cyose muri kugisahura. Imana yarambwiye ngo ifitanye urubanza n'abatambyi bari kuriganya iby'abantu, bari kuriganya bakananirwa kuyobora umukumbi wayo neza, ahubwo bakagirishyira ikintu cyitwa ubutunzi imbere. Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo mwabatambyi mwe, nimutitonda hano imbere mugiye kugirana urubanza n'Uwiteka Imana, kandi urwo rubanza sinibaza neza ko aho uri hose wamutambyiwe, aho uri hose hano imbere nimba uzaburana n'Imana ukabasha kuyitsinda. Imana nikubaza imisokoro igize amagufa yawe wamutambyiwe, uzamenya usubiza ngo mu mubiri wanjye harimo imisokoro ingana iki. Ndi kugira
ndagira ngo nkubwire ngo haranira gukiranuka no kwezwa wa mutambyi we aho uri hose. Uharanire ubugingo bwawe ko bushimwa n'Imana, uharanire kurebwa neza n'Imana. Hano imbere abantu bagiye kugirana urubanza n'Imana, nk'aho mwakagombye kugirana n'imishyikirano, ariko Imana yera yo mu ijuru iraje. Sinzi uko bizagenda hagati yawe n'Imana. Uwiteka Imana ajya ku bantu arababwira ngo nimwiyeze ku munsi wa gatatu muzamuke kuri uyu musozi wa Sinayi. Mu by'ukuri Imana ibwira Mose iramubwira ngo zamura Aroni abatambyi. Kuki Imana yabwiye Mose ikamubwira ngo batambyi ubareke? Nuko azi neza ikiri mu batambyi cyari cyo. Mu by'ukuri gukiranuka k'umutambyi biragoye cyane. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo Yesu bamuzanira umuntu wakoze icyaha, ngo abatambyi n'abarewi ndetse n'abayobozi bazanira uwo muntu wari wakoze icyaha. Yesu ngo yari yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi, ngo yandika hasi, arangije aravuga ngo utarakoze icyaha muri mwebwe namutera ibuye. Kandi muri abo ngabo hari harimo uwamukoresheje iki? Abo bose bari bari aho ngaho bari baramukoresheje iki? Icyo cyaha. N'uwo batakoranye icyo cyaha ariko hirya nawe yari yarakoze icyo cyaha. Ndi kugira ngo mbabwire ngo hano imbere abantu mwabatambyi mwe, Imana ifitanye namwe urubanza kandi nta mishyikirano muzagirana. Yaba mu madini atandukanye, yaba mu matorero atandukanye, icyo Imana yitegereza ntago ari idini. Idini ni aderesi, idini itorero ry'Imana ni rimwe. Ariko ndi kugira ngo nkubwire mu idini ryose usengamo, niba uri umutambyi, niba uri iki, waba uri umuririmbyi, waba uri umudiyakoni, waba uri dirija, Imana ije kugirana urubanza hamwe n'abantu. Kandi nimutitonda ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kubaremerera. Mu by'ukuri abantu bavuga ngo ariko se bari abantu birirwa bateka imitwe. Niba turi guteka imitwe, ejo ukuboko k'Uwiteka Imana ni kukuremerera, nibwo uzamenya yuko Imana yo mu ijuru ariyo yavuganye nawe. Kandi ntabwo uzibuka ko ibyo bintu wabivuze ngo bari abantu birirwa bateka imitwe. Niba duteka imitwe n'Imana iri kugutekera umutwe, hano imbere muzabonana, uri kubona ukuboko k'Uwiteka Imana kukuremereye, uri guhobagira kimwe n'abandi bose. Nutihana Imana izabishyira imbere y'amaso yawe, bose bazabibonesha ku mugaragaro. Imana itugirire neza mu izina rya Yesu. Mu by'ukuri musengeshe umwuka iteka, musenge Imana kugira ngo hano imbere mu by'ukuri mu gihe abantu bazaba bari mu guhobagira, uzabwira Imana ati Imana ndengera. Reba nimba ufite ingingo ikurengera. Ariko Imana yarambwiye ngo Imana yitabiye ibihugu byo mu mahanga, kugira ngo wa munyafurika we Imana yahaye kugenda ukajya mu bihugu byo hanze kugira ngo uzagirire bagenzi bawe umumaro. Ariko wagera hanze ukibagirwa umuryango wawe, ukibagirwa gakondo yawe, ukumva ko wanezerewe nta kindi icyo ushatse cyose urakibona. Ariko wagera hanze babandi wakagombye kugirira umumaro ukabatera umugongo. Ibuka wagiye hanze ufite musaza wawe, ufite mushiki wawe, ufite mama wawe, ufite umuryango wawe, wahize imihigo yibwira ngo Mana ningira mwabira bihugu kameramo umugisha, nzibuka bo nasize. Ariko wageze hanze Imana imaze kugutera iteka, wibagiwe Uwiteka Imana. Rero ibuka imihigo wahize, Imana nawe ije kugusanga muri ibyo bihugu, ije kukwishyuza. Hari amarira abantu bari kurira, turiya muntu twari twaragiranye urukundo, twaragiranye igihango, ariko yageze hanze bari kurira.
benshi bari kurira amarira y'umuborogo yo gutabaza. Harimo abo wagiye ufitiye amadeni nta kubishyura, ariko kubera ko Imana yaguteye iteka, ni ukuri wayiteye umugongo, nawe Imana igiye kugusanga muri ibyo bihugu urimo. Imana, ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kukuremerera nudaca bugufi ngo wivurugute mu ivu, uce bugufi imbere y'Imana, usabe Imana imbabazi. Ukuboko k'Uwiteka Imana kugiye kukuremerera, kugira ngo mbabwire ngo nababwiye ukuntu Imana yaremereye, ukuboko k'Uwiteka Imana kwaremereye umukire. Imana yari yarabwiye ngo nzakugirira neza, akabwira abantu ngo baze bamusengere, ariko Imana igashyiraho urugabano ikavuga turiya muntu naramubwiye ngo yihane, yanga kwihana. Ntago yaje gupfa, umubiri waratobaguritse, mbega ameze nk'uwariwe n'imungu. Nawe aho uri hose haranira kugira ngo mu maso y'Imana hakwishimire, aho kugira ngo ukuboko k'Uwiteka Imana kuzakuremerere hano imbere. Kandi ndi kugira ngo mbabwire ngo bantu muri mu bihugu byo hanze, mu by'ukuri ibi bintu mbabwira ntago ndimo mbeshya. Imana yarambwiye ngo abo mwavukanye bamwe na bamwe mwibuke ko bavuye mu mubiri, abo mwari muturanye benshi bavuye mu mibiri, ariko mwebwe Imana yabarindiye muri icyo gihugu cy'ubusuhuke. Imana yabarinda inzara, yabarinze kwandagara, yabarinze kujya gereza, yabarinze kwicwa kimwe n'abandi. Imana yarabarinze. Imana yarambwiye ngo harimo n'abahize imihigo bari muri ibyo bihugu byo hanze, ariko mwanze kuyihigura. Imana irambwira ngo mbabwire ngo igiye kubasangayo, kandi ibyo mutahiguye muzahigiraho n'ibindi, kandi nimutihana muzapfa. Kandi ikiruta ikindi, bamwe muri mwebwe ukuboko k'Uwiteka Imana kuzabasangayo, kandi harimo n'abazabura n'ubugingo nimatihana. Uwiteka Imana bagirire neza, kandi imbaraga z'Imana zibarengere mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Mu by'ukuri ijambo ryatubwiye ngo bagiye kwiyeza n'imyambaro yabo, biyeze kuko ku munsi wa gatatu Uwiteka Imana azamanukira kuri uwo musozi witwa Sinayi. Iyo ukomeje gusoma iki gitabo, haratubwira ngo inkuba zirakubita, imirabyo irarabya. Abantu babwira Mose, baramubwira ngo zamuka ugende uvugane n'Uwiteka Imana yawe, Imana yaduteye ubwoba. Inkuba zirakubita, imirabyo irarabya, umusozi ucumba umwotsi. Mu by'ukuri aba bantu ntago bari bizeye Imana, ariko babonye ibyo Imana iri gukora, babwira Mose, baravuga ngo genda uvugane n'iyo Mana yawe. Iyo utemejwe n'ibyo Imana ivuze, wemezwa n'ibimenyetso byayo. Niba Imana ikubwira ngo wihane ukanga kwemera, ukavuga ngo nzihane ejo, kwihana ejo kwawe kuzavamo kurimbuka. Ariko reka nkubwire ngo haranira kwezwa, uharanire ko ubugingo bwawe ari bwo bubonwa n'Imana. Imana yo mu ijuru itugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Mu by'ukuri tugiye gusenga Imana, ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo Imana ubwo igiye gutambuka, yaba muri ibi bihugu bya Afurika, yaba muri ibi bihugu by'Uburayi, aho waba uherereye hose, Imana nge yarambwiye ngo mbabwire ngo Imana igiye kuzenguruka mu isi hose, yaba mu bihugu by'Uburayi, yaba yewe si uvuge ngo Amerika irakomeye, si uvuge ngo Uburayi burakomeye, si uvuge ngo he harakomeye. Imana igiye kunyeganyeza. Mu by'ukuri ikintu cyantangaje, iyo turimo tuvuga ibi bintu by'Imana, abantu baravuga ngo turi gupapira. Muri iyi minsi narababwiye ngo musenge Imana, kuko muri iyi minsi abantu bari mu bihugu byo hanze, Imana igiye kuhatambuka. Mu by'ukuri namwe ubwanyu mwagiye mubyibonera. Ntabwo ibi bintu tuba tuvuga aba ari ukubeshya. Pawulo yavuze ijambo aravuga ngo musabirane, munsabire nanjye mbasabire.
uzagenda wese azagende yejejwe. Gupfa tuzapfa, ariko uharanire ko ubugingo bwawe bwezwa, buzaboneka mu maso h'Imana. Imana itugirire neza. Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo mwiyeze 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 mwiyeze. Aho uri hose haranira ko ubugingo bwawe bubonwa n'Imana, uharanire kwezwa, imyambaro yawe yeze. Numara kuyeza wamaze kuyimesa, uharanire ko ubugingo bwawe bwezwa, uharanire ko wandikwa no mu gitabo cy'ubugingo. Umwami Yesu atugirire neza. Tugiye gusenga Imana dufatanyije aho uri hose mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, kugira ngo hano imbere mu by'ukuri Imana itugirire neza. Mu by'ukuri Imana izatugirire neza, kuko Bibiliya iratubwira ngo abo nasizeho ikimenyetso sinzabarekura. Kandi niba Imana yaragusizeho ikimenyetso, nawe ubaza Imana ngo Mana ntukandekure, ubwo ukuboko kwawe kuzaba kumanukiye isi ntukandekure. Tugiye gusenga Imana, dufatanye natwe, ufashe nanjye ngufashe, twegere Imana, ahari twazarokoka hano imbere. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Mwene data utarasenga Imana, ndagushimira kuko wumviye umwuka w'Imana, ukumvira Imana kubw'ubutumwa Imana yaguhaye. Ntabwo njya nkunda kuvuga byinshi ku muntu Imana yahaye ubutumwa, kuko ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko tudakwiriye no guhinyura ibihanurwa, ahubwo ngo twebwe tubigenzure, tugundiremo ibikwiriye. Ni ukuvuga ngo rero mboneho no kubwira abantu bigize abantu bapinga ibintu byose, bati niko bihora, na kera niko byari bimeze. N'ubundi abo ngabo babonye ingaruka mbi mu gihe cya Nowa, ndetse no mu bindi bihe Imana yagiye ihana abanyabyaha. Reka rero tugushimire ko wumviye Imana, ariko tugusabe utange nimero yawe ya telefoni, kuko hari abazagukenera, hari abazifuza ko wabafasha gusenga, hari abazifuza yuko wabagira inama mu rugendo rujya mu ijuru, hari abazifuza yuko n'ubundi wabafasha mu buryo butandukanye. Watanga nimero yawe ya telefoni, wamara kuyitambutsa ugasenga Imana, kugira ngo bazadukurikira bose bazumva icyo Imana ivuganye nabo kandi ikoreye muri wowe. Imana iguhe umugisha. Ni karibu. Nomero yanjye ya telefone 0783170164, cyangwa se 0727657071. Izo ni nimero wanshakiraho ukambona, ubundi twese tugafatanya gusenga, Imana igakomeza kubana natwe. Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Imana Data wa twese ishobora byose, iri mu bwami bwera bwo mu ijuru. Uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ububasha, uri Imana itegeka byose bikakumvira, kandi nta na kimwe cyabasha kukuninira iyo ugihamagaye. Mu izina ry'Umwami Yesu Kristo dusengeye ubu bwoko bwawe, ni ukuri buri imbere y'amaso yawe. Mana, hariho abantu bazumva ubu butumwa mu buryo ki bwa audio, harimo abazumva ubu butumwa mu buryo bwa video. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, Mana uzabarinde kandi uzabarengere. Ubwo ugiye gutambuka ukuboko kwawe, Mana nikukazabaremerere, ahubwo ndabasabira kugira ngo wohereze abamarayika bawe, abamarayika b'Imana yera yo mu ijuru, nabo ubashyireho ikimenyetso, kugira ngo Mwami Imana yacu, ubwo uzabutambutse cya kimenyetso cyawe, Mana uzasange kibariho kuko bakumviye, maze Mana nawe uzabashe kubarokora urupfu rukomeye, kuko abantu
abantu benshi mwami Imana yacu, benshi muri iki gihe bagenda bahinyura ibihanurwa ariko bakemera ari uko bibasohoreyeho. Reka Mana urinde ubwoko bwawe, abafite intambara bari kurwana nazo urusheho kubarengera no kubarinda, kandi mwami Imana yacu babona ko nta nzira urusheho kubarengera kuko uri Imana. Kandi mwami Imana yacu abo uzashima ko batambuka nabo, kuko nabyo ni ngombwa kugira ngo usarure mu murimo wahinze. Reka n'abazasarurwa nabo uzabaha ubugingo buhoraho, kandi Mana abazihana by'ukuri. Mana ndabizi neza yuko hari abantu mwami Imana yacu bajya babasha kwihana ariko bikanga mu kanya bagasubirayo. Ndabasabira kugira ngo mwami Imana yacu ubaho umwuka wera wo kwihana mu izina rya Yesu Kristo, bihanire kureka, maze Mana ikiruta ikindi uzabaho ubugingo buhoraho. Urakoze rero, twemerere Mana ubagirire neza aho bari mu bihugu byose bitandukanye, yaba ari mu Burayi, yaba ari mu Rwanda ndetse n'ibindi bihugu. Imbaraga z'Imana zibabeho kandi igitinyiro cy'Uwiteka Imana kibabeho. Urakoze Yesu, urakoze kuko wumvishe gusenga kwacu, tubisabye Imana Data wa twese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Shalom.